Bakunzi ba Rwanda Gospel TV, nane nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Dushimiye Imana yuko iba iturinze kumwe natwe. Birashoboka ko hari ibyo wahuye nabyo bikaguca intege, birashoboka ko waburwaye, waburwaje, wabagize ibyago, nabo ngo mwihangane. Namwe afite ibirori, Imana yo mu ijuru ikomeze bashyikire bane namwe. Rero uyu munsi wacu wa 37 w'amasengesho y'imisi 40 turimo turagana ku musozo. Senga Imana yo mu ijuru mushobore kukuvana mu mirabo yayo yose urimo kunyuramo, nubwo bisa nkaho bikomeye akanya mubwire ngo Imana yacu irahari kandi irakomeye. Imana yacu ishobora byose nta kinanira, abayiringiye ntabwo ijye bakoze isoni. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nituyitabaza izadutabara, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo abayiringira bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Reka dusome ijambo ry'Uwiteka umwami Imana tubona mu gitabo cya Luka. N'umwe mu bigishwa ba Yesu banditse ubutumwa bwiza mu bitabo y'ubutumwa bwiza, igitabo cya Luka wari Dr. ibice byaho 8 umurongo waho wa 20 aravuga ngo 20 ngo nuko ku munsi umwe mukavuga bango Yesu aturisha inyanja. Nuko ku munsi umwe yikirana mu bwato n'abigishwa be, arababwira ati twambuke tujye hakurya y'inyanja. Baratsuka bakigenda arasinzira mu nyanja, amanuka umuyaga urimo ishuheri, ubwato bwenda kurengerwa n'amazi, bajya mu kaga. Baraza baramukangura ati databuja turapfuye. Akangutsa cya umuyaga n'amazi, yihindurije birahosha, haba ituze. 25 arababaza ati kwizera kwanyu kuri he? Nabo baratinya barumirwa, baravugana bati mbega ibi ni muntu ki utegeka umuyaga n'amazi bikamwumvira? Amen. Icyubahiro ni cyawe Yesu Kristo, mwami w'abamenyi n'ingabo mwinginga kugira ngo wese umvire ijambo rya mwongere kwizera. Mwami w'abami birashoboka ko ari imiraba, ari inyanja, ari imiyaga myinshi, ariko uri Imana idukiza byose, ikaturengera ikadutabara. Ndakwinginze rero kugira ngo akanya unyumva kandi Nyiringabo Imana yakira ubuzima, yakira amahoro, yakira ituze riva kuri uko ni mutabazi wacu. Urakoze mwami w'abami, urakoze Nyiringabo Imana, icyubahiro cyose nonyigaruriye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Uwiteka Imana yatubwiye Yesu aturisha inyanja, aturisha imiraba. Rero urimo unyumva muri aka kanya, birashoboka yuko nawe hari imiraba urimo kunyumva, hari imiraba urimo gucamo. Bibiliya yatubwiye ngo nuko ku munsi umwe yikira mu bwato n'abigishwa be, arababwira ati twambuke tujye hakurya y'inyanja. Ndimo ndavuga guturisha umuraba uri mu nyanja. Ubuzima bwacu bwa buri munsi ni inyanja tuba turimo kunyuramo. Imibereho yacu ya buri munsi duhura n'iyo nyanja, no mu rugendo rwacu duhura n'iyo nyanja. Noneho Yesu abwira ati twambuke, kandi twambuke iyo nyanja. Ndimo ndahishura nkubwira ngo nawe birashoboka yuko ari inyanja iri imbere yawe, ariko Yesu aravuga nayo ngo dushobora kuyambuka. Ushobora kuyambuka uri kumwe na Yesu. Ngo muri ako kanya n'ibyo bihe bakigenda, Yesu akigera mu bwato, Yesu arasinzira. Ariko ngo batangazwa nuko yari amaze gusinzira, ubwo bataha arangira aravuga ati kwizera kwanyu kuri he? Yagira ngo mubwire ngo udafite kwizera ntabwo ushobora kunezeza Imana. Niko mu Heburayo ibice byaho 6 umurongo ibice 11 umurongo wa 6 gutiza n'ibishobora ko ashobora kuyinezeza. Reka rero mubwire inshuti yanjye, icyagutsindishiriza kikakurwanirira, ugashobora gutsinda inyanja, ugashobora kwambuka, ugashobora gusoza urugendo urimo, nuko ugomba kugira kwizera. Birabagora kugira kwizera kugana akabuto ka Sinari, uzabwira inyanja ngo va imbere yanjye, inyanja izakuba imbere. Abisirayeli bamaze
kubona inyanja ibari imbere ndetse n'ingabo za Farawo zibakurikiye. Bibiliya tubwira neza ngo Mose arababwira ngo nimukeshyikire mu kanya murabona agakiza k'Uwiteka Umwami. Agakiza bisaba kwizera. Mu gukizwa kacu bisaba kwizera kuri soko ashobora byose. Mu rugendo rwacu kwizera kuri soko aribuze kudushoboza. Ntabwo twakwishoboza, ariko ari mubwire uyu munsi wa none ngo nugira kwizera ngo Uwiteka Umwami araza gukiza, araza kubohora, araza kukwambutsa, araza kugutabara. Bibiliya tubwiye neza ngo bakimara kugenda bumva ubwami bibaye myinshi, bariko barebye Yesu aba yisinziriye. Reka mubwe inshuti yanjye, ndavuga nawe bamaze kwakira Yesu akamwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukabura n'ibibazo n'intambara, kuvuga ariko se Yesu ari hehe? Yesu ubutabazi bwanjye buri hehe? Ajya mubwire ngo ari igihe Yesu ajya yisinzirira, ariko iyo asinziriye ntabwo aba asinziriye. Icyo ubusabwa ni ukumukomaho gusa. Rero tukangura Yesu ryari, dukangura Yesu mu masengesho, dukangura Yesu gutamba ibitambo imbere y'Uwiteka Imana, dukangura Yesu iyo tugize neza, dukangura Yesu imirimo myiza dukora yose, tuba dukangura Yesu uri muri twebwe kugira ngo ashobore gusohoza, ashobore gukora, ashobore guhindura ibyo yadusezeranije. Bijya bishoboka iyo tumwemereye, kuko Yesu ntabwo ajya dusiga, ahubwo Yesu ajya asa nkaho asinziriye. Ariko icyo ubusabwa ni kimwe gusa, ni ugukangura Yesu gusa, Yesu akagira icyo akora ku buzima bwawe. Nshuti yanjye urimo uranyumva, imiraba iri mu rugo rwawe, ukeneye gukangura Yesu gusa kugira ngo urugo rwawe rwegerwe n'amahoro. Imiraba iri mu kazi kawe, ukeneye gukangura Yesu gusa kugira ngo iyo miraba mu kazi kawe ishobore gutuza. Wowe urarwaye, nta kindi nagusaba, ndagusaba ngo Yesu ashobora kugukiza kandi agakiza n'umuryango wawe mu izina rya Yesu. Ndavugana nawe kuko indwara urwaye nshuti yanjye, indwara urwaje, indwara umwana warwaye, indwara umubyeyi warwaye, indwara inshuti yawe urwaye, indwara iyo ngiyo Yesu arashoboye kugira ngo ashobore kugukiza. Niwizerana nanjye uyu munsi wa none, ndagira ngo dusenge Imana dukuraho umuraba w'indwara mu buzima bwawe, umuraba w'indwara mu rugo rwawe, umuraba w'indwara mu mibereho yawe, umuraba w'indwara uyu munsi wa none. Ubona Yesu ntacyo arimo gukora, ariko dufite umwami Yesu wagira icyo akora mu izina rya Yesu wa Nazareti. Ntabamwiringiye ujye umukoza isoni, ntabamwiringiye udashobora kubona ubutabazi, nawe ubutabazi burahari kandi ntabwo buri kure yawe, kuko mu nzira tugenda mu mibereho uyu munsi, urugendo rwa ko bwije ko bukeye uyu mwaka wose, ibihe byose bya korona, iyo ni imiraba, ariko nta wundi wayikemura, nta wundi wayiturisha iyo miraba uretse Yesu wa Nazareti. niwe waguturiza iyo miraba iri mu buzima bwawe. Ndagiye kuvuga ngo ufate aho urwaye kugira ngo Imana yo mu ijuru ishobore kugukiza. Dufatira ku kiganza ko umurwayi wawe ngo usengere mu izina rya Yesu. Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, mwami w'abamenyera ingabo, urambuye mu gihe kiraje kandi kiraza kugiye guturisha imiraba yari iri mu buzima bwa benshi. Mwami Imana urimo kunyumva wese, hari umuraba arimo, hari umuraba arimo, hari umuraba ariho, hari umuraba yumva, hari umuraba areba, hari umuraba Mwami Imana uri mu mibereho no mu muryango we, mu izina rya Yesu wa Nazareti. Reka uwo muraba utuze, reka indwara ive ku buzima bwe, reka amahoro abe mu mutima we mu izina rya Yesu. Mwami ndasenga imiraba y'ubuzima, imiraba y'imibereho, imiraba yo mu kazi, imiraba yo kutamenya no kudasobanukirwa icyo umwuka avugana n'abantu bawe. Mwami Imana ibibazo byose iyo ni imiraba, ariko urahari kugira ngo dutsindishirize kandi uturwanirire. Reka Mwami w'abami, sengesho ry'uyu munsi, sengesho ry'iyi minsi 40, Mwami wanjye wese uteze ijambo ryawe akaritega amaboko, akaritega amatwi, akarifungura umutima we, Mwami w'abami akaryakira, reka rimubere ubuzima, reka rimubere ubuhungiro, reka rimubere imbaraga, reka rimubere inkomezi, reka rimubere Mwami Imana igisubizo. N'abashima bango Mwami ukoze iko natwe turanezerewe. Ndagushimiye Mwami Imana ko umurwayi mukijije, ndagushimiye ko umutwe ukize, ndagushimiye Mwami Imana ko imiraba ivuye mu rugo rwe, ndagushimiye Mwami w'abami Nyiringabo Imana ko umwana wari urwaye amurambitseho ikiganza akaba akize mu izina rya Yesu. Reka abone amahoro, reka abone ubuzima kandi abone imibereho ivuye kuri wowe. Urakoze Mwami w'abami, urakoze gitare cy'amahanga, ushimwe kandi ushyirwe hejuru. Mwami ukize abana bawe kandi bagire neza. Iki cyumweru ndasabira abashomeri kuyo babona akazi. Iki cyumweru ndasabira Mwami warurushye, waruremerewe, Mwami Imana kugira ngo umurure kandi abone gukira kuvuye kuri wowe mu izina rya Yesu. Amen. Turabakunda cyane, Imana y'umujiri bamere umugisha.
amen.